Aba baturage baravuga ko muri iyi minsi batunguwe no kubona umukuru w'umudugudu wa Susa ari kumwe n'itsinda ry'abanyabuzima baje batunguranye maze batangira gufata ibirayi by'abaturage bari baremye ku gasoko. Ibi ngo bikaba byarakozwe ku mbaraga ku muturage wese ucururiza ibirayi muri aka gasoko, dore ko nga benshi batigeze babwirwa aho ibyo birayi babijyanye, ubundi ngo bakabwirwa ko ari byo gutekera abana bafite imirire mibi mu mudugudu, maze ngo aba baturage birabashobera bitewe n'uko batigeze babimenyeshwa, bibaza n'impamvu yabyo birabayobera. Baturutse haraharaguru mbona hari umugabo uteze umufuka bayora bashyira, noneho bageze hano bamwe barasakuza ati ibyo bintu ntago tuzi aho byaturutse, nta n'inama mwatugiriye ngo tumenye ko turabaha kose ibyo bintu ntago tuzi aho byaturutse. Bashyiraga mu mufuka, bashyira mu mufuka ababijyanaga ntago mazi, baraje bakaza barayora kuri buri mufuka ngo bagomba ngo gutwara ikiro ngo bikabaye nk'itegeko, ngo byari byo gutekera ngo abana ngo nyine ngo barwaye bwaki kwari ku ngufu ngo nitegeko buri wese ngo barafata ikiro ngo ikiro. Nge bahera yajya mbona umunyabuzima afite ari gufite agafuka ariko yashyiramo ibirayi bakajya bashyiramo, bageze ku mama wari uri hano we nta n'uwari uhari, hari hari ibirayi bye ariko ntawe uhari, araza ageze ku wundi hano ati duhereze ibirayi, si ibirayi muri gushyikira ni iby'iki ngo duhereze yemwe, afata umufuka gutya arawuzinga ati ibi birayi nabigurishije ntabwo ari ibyanjye, ati niba babigurishije duhereze amafaranga, ati sinane nayiki. Munyabuzima nawe yamubwiraga ngo nibyo gutekera abana, ariko n'ubundi yari abanjije kwanga ati ntabwo nzi icyo muri kubitwarira, mudugudu afata telefone ngo reka mufotore ifoto yohereze kuri RIB. Uyu mwene nyina niwe yamubwiraga ati weho aho kugira ngo ucike mu isoko atatu n'itanu siyo ntabwo ari menshi yamuhereze ukomeze ucururize mu isoko. Bangezeho hano rero njyewe nta muntu uramfasha n'umwe na rimwe, nanjye ntabwo ndafasha abantu mutaramfasha na rimwe, ntisiko nanjye shonje kubera iki mutaramfasha. Ubwo ndangije niho uyu nguyu yazaga ati ntubibaye, mbona bibaye ibibazo bibaye rwaserera, ubwo nuko byagenze ariko nta wari uzi ngo ni iby'iki, bahereye hariya hirya bahereza bashyira mu mufuka, bashyira mu mufuka twaratunguwe natwe biratuyobera. Hari umukobwa wari uhana arabaza ati sinone ko batangashisha kibondo iyo mirire mibi iri guturuka he, kandi n'uyu murenge wa Muhoza kubava hano w'abakire gusa iyo bwacyi aturutse bibarwasera, mbese birasakuza nyine nta bagakwiye gushiraho igitutu abaturage, ubwo ibyo babyita nk'iterabwoba bitewe n'uko iki gikorwa cyakozwe mu buryo budasobanutse kandi bukoresheje imbaraga n'igitutu. Aba baturage baravuga ko bahohotewe kuko ngo umukuru w'umudugudu wa Susa wari uyubera iryo tsinda yakagombye kuba yarabanje kubimenyesha abaturage ntibikorwe ku mbaraga, aba baturage bakaba basaba ko ibyo bitakagombye gusubira ukundi. Oya pe ntabwo bikwiye, wenda akagombye kujya arabanza akagisha abaturage inama kuko tuba turi hano kuza akadukusanyiriza hano nta kibazo gihari. Mu byamagane ntabwo icyo ari igikorwa gikwiye mu baturage, mu byari bikwiye bagombaga kubagisha inama babyemera buri wese akabitanga ku bushake ku mutima we, ubwo rero kuba barabifashe atabagishije inama barakosheje. Ku murongo wa telefone twavuganye n'umukuru w'umudugudu wa Susa bigira nka na Donati wari uyoboye icyo gikorwa kugira ngo tumubaze uko cyateguwe ndetse n'icyo cyari kigamije, maze hakana yivuye inyuma ko ibyo bintu atabizi na gato. Oya ibyo ntabyo tuzi, ubwo se imidugudu yaba bijyamo abikora muhe muri ibyo ntabyo nzi rwose ntabyo. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Muhoza buvuga kuri iki kibazo, maze tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Bwana Manzi Jean Pierre, nawe avuga ko iki gikorwa batakimenye gusa ngo bagiye kubikurikirana kuko ngo biramutse byarabayeho byaba bitemewe. Namudugudu mubaze ibyo ntabyo nzi rwose, twamubajije nawe arabihakana ngo twabikurikirana amakuru bafite. Ibyo ntabwo nta makuru mbafite kuko bataje kubitubwira, se ubu ntabyo baje kutubwira gahunda ntanubwo ibyo ntabwo byabareke ntagareke ni ukureba ko byabaye ariko ntabwo nta makuru tubifite. Kuba aba baturage bacururiza ibirayi muri aka gasoko ko mu mudugudu wa Susa batunga agatoki umukuru w'uyu mudugudu kuba ari we wari urangaje imbere iryo tsinda ryaje kubaka ibirayi ku ngufu, aba baturage barasaba ko uburyo byakozwemo bitakagombye gusubira kuko ngo bishobora gutanga isura mbi. Gasto Nirembere, BTN TV. Ni kuri wa gatanu nubwo Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda mu Rwanda Minicom yafunguye ku mugaragaro imurikagurishwa Kigali Shopping Festival Expo riri kubera mu cyanya cyahariwe imurikagurishwa i Gikondo. Bamwe mu bacuruzi bitabiriye iri murikagurishwa bakaba bakomeje gutaka ibihombo bakomeje guterwa n'uko abaguzi bakomeje kubiyanga nk'uko bamwe mu bo twaganiriye babidutangarije. Bo, tugereranyije n'andi ma expo asanzwe nta bwitabire buhagije,
urabona nta muvoma ihari. Ndumva ubwo hakagombye ko advertisement iri hejuru kugira ngo tugire abakiriya tubongere tubone ambiance. Bo kubijyanye na nibiciro ni bisanzwe ni discount exhibition n'undi ni discount dukorera abakiriya. Ya noneho kongeraho n'iminsi mikuru ibiciro tukabishyize hasi cyane. Ibijyanye n'abakiriya hano muri Expo nta kigenda, uraza ugacuruza, uraza ukicara aha ngaho ukabura abantu nyine nta kigenda. Bagerageze baze ducuruze. Njye mbona byarateye nuko abantu benshi no Expo batayizi. Ya abantu benshi cyane ntabwo bayizi, mwaba umwe mwadufasha bakayimenya. Ingaruka zitugeraho nyine ni uguhomba tukageza. Umunsi ushobora kwakira abantu batatu bane, ubwo urumva warishyuye stand ya miliyoni, ni ikibazo gikomeye cyane. Umukozi mu rugaga rw'abikorera mu Rwanda PSF Karasira Faustin avuga ko kuri ubu batangiye gushyira imbaraga mu kumenyekanisha iri murikagurishwa. Ibijyanye no kongera kumenyekanisha nabyo ni ibintu biri kwitabwaho cyane, ndetse n'iki gikorwa nacyo kirimo. Kubwo ubufatanye n'umujyi wa Kigali, hari imodoka ica mu makartiye ikangurira abantu ibamenyesha ibiri kubera aha ngaha ndetse na za serivisi ziri gukorwa. Icya kabiri ni uko hari ibiganiro bitandukanye biri kubera ku maradiyo atandukanye. Icya gatatu hari ingamba zo kongera ubukangurambaga dukoresheje social media. Ni n'ikintu icyo ngicyo twari turi kuganiraho cyane na bagenzi banjye. Icya kane turitega yuko ibihe byonyine, kuko abantu benshi ubu ngubu abantu benshi bari kuza, benshi usanga baje ari ikintu baje kugura, ariko twibukiranye yuko ibigo byinshi batari bahembwa imishahara. Bisobanuye yuko abantu amikoro mu bantu aracyari ntabwo ahagije cyane. Icya kabiri hari urubyiruko cyangwa se abari kuva ku mashuri, nabo ubu ngubu bari butangire gukora ikikuza uyu munsi. So ibyo byose rero tukumva yuko biri burusheho kongeraho iki bwitabire kugira ngo birusheho kuba nk'uko birasanzwe biba mu gihe ukwezi kwa karindwi cyangwa se muri Expo ya International. Ariko rwose icyo ngicyo ni ikintu dukoraho umunsi ku wundi, kandi turanizeza biba abamurika yuko batazaviramo aho ngaho. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda mu Rwanda niwe nshuti Rishare akomeza agaragaza yuko iri murika ari amahirwe ku bacuruzi b'Abanyarwanda, ndetse akagaruka no ku ntego y'iri murikagurishwa. Ngira ngo yabisobanuye ibirimo gukorwa, ndetse ngira ngo nta nubwo ari muri Expo ku rwego rw'igihugu hagiye hakorwa ibintu byinshi ku rwego rwa Leta. Habayeho nkunganire muri fuel cyangwa ibiciro bya peteroli. Muzi ko bigira ingaruka nini cyane ku bicuruzwa tugira, cyane cyane ko transport igira percentage nini kuri cost ya product. So ibyo byagiye bikorwa na Leta bifite icyo bivuze kuri ibiciro dufite ubu ngubu ku masoko. Ubikomparinze rero no mu karere ushobora gusanga hari itandukanizo rifatika kandi byakwishimisha. Ariko navuga ngo zimwe mu ngamba nanone zo kugira ngo dukemure n'icyo kibazo ni ukuzana ibicuruzwa hano hafi, ari na mpamvu Expo ibaye. Abanyamahanga bari hano, abacuruzi b'Abanyarwanda bari hano, ibikorerwa iwacu biri hano. So Expo isubiza kimwe mu kibazo kijyanye no kuvuga ngo access iri hafi. Dukoresha uyu mwanya w'iminsi yateganyijwe kuri Expo tudashakisha, ahubwo tubishakira ahantu hamwe. Njye nabakwaza ko nacyo gifite cyakongera kuri icyo kibazo cy'ibiciro. Naho ubundi nk'uko yabisobanuriye, ibiciro byo ni ku isi yose, ntabwo ari mu Rwanda ku mwihariko. Kandi impamvu ngira ngo zagiye zigaragazwa nyinshi cyane, ndetse n'ibirimo gukorwa kugira ngo tubashe guhangana n'ibyo biciro. Ariko nanone ni n'umwanya mwiza kugira ngo tunavugane n'abacuruzi, ntihagire ababishakira nk'amahirwe ngo bazamure ibyo bicuruzwa, kuko igiciro kigomba kuba determined n'izindi factors. Kandi nk'uko bivuze, niba harashyizwemo nkunganire nyinshi cyane, ntabwo twifuza ko aya mahirwe tuba dukoranye n'abikorera abandi babibonamo kugira ngo batubure ibiciro ndetse banahenda abaguzi. So nabyo tugerageza kugira ngo tubikomunikatinge, twirinda ko hari ababigiramo ibyo malpractices. Ni mu gihe iri murikagurishwa rizamara iminsi isaga 19 rikaba rizasozwa tariki ya 26 z'uku kwezi, abamurika bakaba baraturutse mu bihugu bisaga 10. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Umuntu wese ufite ifaranga yinywere n'iryo cupa uko yaba ameze kose.
baramufata rwose utugwanda. Ni ikibazo cy'ubujura ngo gikunze kugarukaho kuri zimwe mu nsoresore zaha mu murenge wa Rugarikaho mu karere ka Kamonyi, ngo bakunze gutwara amatelefone y'abandi ndetse n'ibindi bitandukanye, ngo ibintu biteza ikibazo cy'umutekano muke muri centre ya Nkoto. Centre yari ku Munyinyo tugasanga none none amahoro dufite. Bagendaga rwose bagenda ka saa 12 za moya, guhara n'umuntu ufite itace nkingi akayikwambura. Neza akakundika akayitwara. Izuba riva. Umwango zo neza kubona ibyo bavuga ibwira. Tuba gutangira mu nzira bagukubita bakwambura. Bagufite igihumbi bagagitwara. Ngo nagutaka. Bose nubwo ari umusaza nkanye. Ko ndatahabwije. Ngo agurwe ko bagutega rwose bagucunze neza kubita ifaranga bakaritwara. Umuntu wese ufite ifaranga yinyweye n'ibyo cupa uko yabameze kose. Baramufata rwose bakamwambura. Uburyo bwo kurwanya ibisambo. Ni ukuvuga ngo hano ngo ibisambo uri hari uburyo duhura n'abantu batega amatelefone ibiki nibyo bariya ni inzara nyine isanzwe. Abaturage bakomeza bavuga ko ubuyobozi bwakumira gitera y'icyo kibazo, ngo bakeka ko biterwa n'inzoga z'inkorano ngo baba bamaze gusinda. Yahagase nabi bareba cyane barashonje. Njye mbona ikibitera n'izo nsoresore ziba ziri hano muri murito, ahubwo twasabaga nk'abanyamakuru kubishishikariza abayobozi kugira ngo bace zino muriture ziba mu Nkoto. Umuyobozi ushinzwe imibereho myiza mu murenge wa Rugarika Pacifique Mukamana avuga ko iki kibazo cy'ubujura ngo cyagabanutse aha muri umurenge wa Rugarika. Ku bujura ngira ngo uyu munsi nta bujura bukabije dufite mu murenge wacu, kuko iyo unarebye no mu bibazo kwakira umunsi ku munsi, icyo bujuru busanga nta kirimo gikabije, kuko amarondo uyu munsi arabwa neza. Abaturage bagaragaza ko aba bakora urugomo rw'ubujura ngo biterwa n'inzoga z'inkorano, bagasaba ko abacuruza izo nzoga bahagurukirwa ngo muguha umurongo icyo kibazo. Jean-Vic Kamanzi, BTN TV, mu Ntara y'Amajyepfo.